So guys, ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mudahwema kutugaragaza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Papa iyi nanone akaba ari umwami w'uwo mwana official. So guys, narababwiye ngo ino mihanda papa izasaza benshi, abandi izabasiga ari ibimuga, bamwe bazanapfa tu. So man, ndarwaye, murumva ukuntu ijwi rimeze, muranyihangana. Ari nayo mpamvu nari maze iminsi nakora, ariko ndavuze ni uyu munsi n'abagejejeho ibya Prophet Joshua. Prophet Joshua baba muramuzi. Uyu nguyu mu Prophet Joshua rero ni umwe mu bagabo b'aba diaspora, bita aba diaspora. So Prophet Joshua muramuzi, ni umwe mu basore bakunze kujya nko mu bitaramo bagatanga amafaranga menshi y'amadolari, no nibo wamushimishije akaba yakuremera. So muribuka yari ari no muri Gen-Z Comedy, ubwo yari ari muri Gen-Z Comedy Show icyo gihe Muhinde niwe warimo performinga kuri stage. Man, yahaye abantu amafaranga menshi kabisa. Prophet Joshua ni umwe mu bantu bamaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga biri gucicikana, aterana amagambo n'abantu bari kuvuga ngo ni umutekamutwe, ngo ni umuntu iki n'iki nyine. So ntabwo ibyo bintu wenda mwabibonye, niyo mpamvu mbibabwiye, sibyo? So noneho uyu munsi no mihanda yamusaje, nawe ngo no mihanda izabasaza papa. So twa ngo Prophet Joshua uyu munsi rero yirukanse mu muhanda yambaye ubusa hose, avirirana amaraso. Muramuzi Prophet Joshua ukunze kugaragara atanga amafaranga mu bitaramo, bamusanga bamuzi bana akunze kugaragara mu bitaramo. So uyu munsi bamusanga hano mu Rwanda, ni mu bitaramo byinshi byanga mu Rwanda nyine. Uyu munsi bamusanganye ari mu cyumba n'umugore w'abandi, maze umugabo amutera icyuma anamwambura imyenda yose yambaye. Man, biri true, man, biri true, na video irahari, video irahari, ndaza kubereka video. Prophet Joshua rero ukunze kugaragara atanga amafaranga mu bitaramo hirya no hino mu Rwanda, bamusanganye n'umugore w'abandi bamaze, maze umugabo amutera icyuma anamwambura imyenda. Ni amashusho akomeje guhererekanwa ku mbuga nkoranyambaga, aho uyu musore ubwe yiyuvugira ko yari yagiye gusengera uwo mudamu, maze umugabo we abasanganye atangira kumuhonagura. Man, ibi ngibi ni ibya nyabyo, video irahari man, marava amaraso bya danger. Ndaza kujya gutya ino video nyibashyiriremo, muraza kuza kuyireba. So man, narababwiye ngo ino mihanda izabica, ahubwo izanabasaza man. So guys, reka tugumye dufashenye rero, ndakwinginze niba nta kintu bigutwaye man, kanda subscribe kuri ino video, ukande subscribe kuko ibintu nibwo bigiye gutangira. Nyuma ubu ngubu ntangiye gukira, mu minsi yashize nibwo navugaga. So kanze mbashyiremo ibya Prophet. Ikintu ushaka kwamamaza, nimero ni yayindi, ni 0785475861. Man, ushaka kwamamaza, afite igitekerezo cyangwa inyunganizi, wamamaza.